Mu gutangira dutangiranye n'abagabo batatu bambaye neza, bambaye costume n'umukobwa umwe ufunze mu maso, ariko inyuma yiwe hari undi mugabo wambaye imyenda y'umukara ku buryo udashobora kuba wamubona neza. Uwo mugabo afite ikintu kimeze nka list. Ubwo wa mukobwa yateye intambwe aravuga ngo uyu nguyu niwe mukinnyi wa mbere, aba amukozeho aramusuhuza, aravuga umeze gute mukinnyi nimero ya mbere. Muri ako kanya yahise amusoma, umugabo nawe aramusoma. Ubwo wa mugabo nawe wambaye iby'imikara araho hafi ari kureba. Bamaze gusomana umukobwa yaravuze ngo wahawe ni byiza nkuzi gusomana pe, ati wowe icyiciro kiri bukurikireho icya mbere uragitsinze. Muri ako kanya wa mugabo w'imby'imikara yahise atikinga cyangwa yemeza wa mugabo wa mbere cyangwa nimero ya mbere. Wa mugabo amubwiye ati ntago rwose uri bwicuze kuba umpisemo. Umukobwa aramubwira ati okay, ibyo turaza kubirebera kuri stage cyangwa ku rundi rwego rwa kabiri tugiye kujya gukiniraho. Yakomeje ajya ku mwanya wa kabiri. Undi musore akimukuraho yarafite ubwanwa bwinshi. Umukobwa yahise yikanga aravuga ati wowe vahangaha ugende ubanze wogoshe ibyo byanwa byawe. Ati ntanga gusomana, ntabwo nkunda gusomana n'abantu bafite ubwanwa. Umukobwa yarambwiye ati vahangaha genda. Yahise abwira wa mugabo wambaye iby'umukara, aramubwira ati muhe imashini agiye kwiyogosha. Yahise amuha akantu kameze nk'urwembe, arambwira ati nimba ushaka kujya mu marushanwa ugomba kubanza kwiyogoshesha kandi ufite igihe kitarenze umunota kugira ngo wibagarutse hano ubundi nkusome numve koko nimba ukwiye kujya mu marushanwa y'umwanya wa kabiri. Ese ni marushanwa ki aba bagabo baba bari guhatanira? Yarakomeje ajya ku mwanya wa gatatu mu gihe wundi yaragiye gukuraho uwo bwanwa. Aramusuhuza aramubaza ngo umeze gute n'utumwenyo twinshi cyane. Wa musore nawe yarahagaze aramureba, ubundi aramubwira ati ndi nimero 3. Muri ako kanya umukobwa aramubwira ati okay, reka turebe noneho ibyo nimero 3 we afite. Umukobwa nawe yahise amusoma, ariko umusore akimusoma yahise amurekura vuba na bwangu. Umukobwa aramubwira ati ibi ngibi se kano kanya ubu ngubu birarangiye? Umusore aramubwira ati yego rwose uku nguku, aka ni agateste gato yamuhaye, nagira ngo nkumvishe ukuntu ibintu bimeze kugira ngo nzi gutuma ushaka byinshi kandi byiza kurushaho. Ati ndabizi neza ko nkusomye gutya kanya gatoya kandi nabonye uri umuntu ukunda gusomana, ntabwo byatuma unyirukana mu irushanwa ryawe. Umukobwa navuze ati ndabibona, ndumva uzi ubwenge koko, nanjye kubera izo mpamvu uraza kuguma mu irushanwa. Ubwo ubona wa gatatu yavuyeho, umukobwa akomeza gutambuka, arapfutse mu maso ntago ari kubasha kureba. Yagiye ku musore wa gatatu amufata ku rutugu, aramubwira ati nizere ko aka kanya nawe utagiye gukangiza. Muri ako kanya umukobwa akijya kumusoma, umusore yasubiye inyuma. Umukobwa aribaza se bigenze bite, urumva udashaka kunsoma? Umusore yabitekerejeho aravuga ati ntago nagusoma. Umukobwa aramubaza ati kubera iki? Aramubwira ati wemeye kandi wiyandikisha kujya mu irushanwa, sinzi impamvu wumva udashaka gusomana. Ati wemeye kandi kujya mu irushanwa ry'ahantu ndaza guhitamo uzambera umugabo, sinzi impamvu rero utari kwemera kunsoma kandi ugiye kumbera umugabo ninkuhitamo. Umusore aramubwira ati niba ushaka kumpitamo biraza kuba byiza, ndetse ndaza no kugusoma kuko njye ntago nsoma abakobwa tudafitanye umubano. Yahise afata akaboko asoma ku kiganza, aramubwira ati ntituziranye, ibyo ngibyo nibyo byonyine naguha. Ngo muri ako kanya nimero 1 yahise akorora, aravuga ati uwo nguwo ni uraza gutsindwa pe, niwe bagiye kwirukana. Muri ako kanya bose batangiye kurebana ari nako baseka. Ubwo wa mukobwa aravuga ati okay, nimba ari ibingibi uhisemo rwose nyakubahwa, ndabona nta kibazo birahagije. Umukobwa yahise akuramo ka maske aramureba mu maso, aramubwira ati ni byiza nimero 4 we. Akiri aho ngaho akivuga kuri nimero 4 yarebye abandi bose yagiye asoma, arabareba mu maso neza arababona, aravuga ati okay, ntago ndi bukwirukane mu mukino nyakubahwa, umugabo udasoma abantu bataziranye nawe, uraza kuguma ahangaha nawe ujye ku cyiciro cya kabiri gikurikiyeho. Ubwo nimero 1 yarababaye, urabona nyine ntago ari kumva ukuntu umuntu wishe itegeko rya mbere bahise bamubarira. Muri ako kanya nimero 3 nawe yahise agaruka yirukanka, nimero 2 yahise agaruka aravuga ati nanjye ninjye usigaye dore mvuye gukuraho ubwanwa. Umukobwa rero yaramurebye
umusore ateye intambwe agira ngo amusome ukora abwira ati oya buretse ugumye aho ngaho wowe watsinzwe. umusore amubaza ngo natsinzwe gute se kandi na kompesi nanagiye no mu irushanwa. ubwo muri ako kanya wa mugabo wambaye imikara yahise anyuzamo udukubo tubiri kuri wa mugabo nimero 2. umusore amubwira ati madamu nakoze ibyo wansabye byose dore tuvugana mvuye gukora ubwana. umugore ahita amubwira ati yego nyine iyo niyo mpamvu urumva nanjye ntabwo nshaka umugabo nzajya mbwira buri kintu cyose ngo ahita agikora ugese ubwo yaba ari mugabo nyabake. umukobwa yahise amubwira ati ndatekereza ufite n'ubwanwa wasaga neza kuruta uko nguko nkubonye. ubwo yahise aseka abwira wa mugabo wambaye iby'imikara aramubwira ati ubwo ngubwo ni abangaba batatu basigaye abe aribo bajya mu irushanwa. nimero 2 agerageje kumukurikira agira ngo amusobanurire. wa mugabo atamubwira ati ibyawe byarangiye wavuye mu mukino turakwinginze sohoka ahangaha. ubwo nimero 2 yabuze uko abigenza ariko agerageza kwiruka inyuma ya wa mugore agira ngo amusobanurire. wa mugabo wambaye iby'imikara yaravuze ati bakinnyi mwese mwitegure mwembi muraza gukomeza ku mukino ukurikiraho umukino wa kabiri. ni ahantu ku nzu nini, ku nzu nziza iri ahantu hatuje mu biti. ubwo wa musore nimero 4 yari mu nzu hari ahantu ahagaze afite agafoto ari kureba mu ntoki kariho umukobwa wambaye akanzu y'umweru ukuntu umukobwa utuje mu gafotora kumubona neza. muri ako kanya nimero 2 yahise amuturuka inyuma aramukanga agafoto gahita gatakara aramubwira ati wowe watsinzwe ntago yeze usoma umukobwa ni gute yakuretse ukaguma mu irushanwa umva turahangana ngomba gusohoka ahangaha ariko njyanye n'umuntu. ese ubundi ni gute yakuretse kutamusomye ubumva ko uyu mwanya ko ari njye wari uwukwiye uyu mwanya ni njye wari uwukwiriye wo gukomeza nkajya mu irushanwa. umusore amubajije ati niko ubitekereza wowe wagiye njyewe nasigaye ubwo urumva watsinzwe ari nde nimba bakwirukanye sohoka ahangaha ku mahoro. nimero 2 yaramubwiye ati icyaba cyiza ndabona ko nagukubita nkaguhondagura ubundi bikaza kurangira nawe uvuye mu irushanwa. kijya kumukubita nimero 3 yari yahageze ahita afata akaboko aramubwira ati wirwa n'ahangaha nshuti umva reka nkubwire ahangaha ntago ari wowe uhitamo umuntu utsinda twese twaje mu marushanwa. nimba uyu nguyu yakomeje wowe ugatsindwa ni amahirwe make wagize wasabwe kugenda kandi nyiri umukino nagaruka ahangaha akagusanga biraza kuba ibindi. inama nakugira no kwasohoka hakiri kare. ubwo nimero 2 ageze gusunika nimero 3 nkuko bose bagiye babaha nimero zo kwitana ku mazina. akijya kumukubita nimero 3 yahise aza aramutabara yahise amufata akaboko aramusunikira ku ruhande aramubwira ati umva tuza nshuti urabizi neza kandi ukubona ko turi babiri kuri umwe niyo twarwana ntago wadutsinda wabiye kugenda. inama nakugira nziza iruta izindi nuko wagenda mbere yuko game master cyangwa umuyobozi w'uyu mukino gusanga ahangaha. game master ni wa mugabo wambaye iby'umukara nyine. nimero 2 agerageje gusunika 3 ubundi aramubwira ati ngaho genda dore watsinzwe uko yamwaye gusa. ubwo nimero 4 yashimiye 3 aramubwira ati wakoze kuntabara. nimero 3 aramubwira ati ntekereza ko nawe ibingibi ari byo wagakoze iyo aza kuba ari njye uri mu bibazo. Kanera aramubwira ati yego rwose niko byakagombye kugenda. nimero 3 aramubwira ati nitwa Scott nejejwe no guhura nawe. nimero 4 ahita amubwira ati ariko batubujije kuvuga amazina yacu sinzi ko ibingibi tugiye gukora atari amakosa. ubwo nimero 3 yamuhaye ikiganza aramubwira ati umva mwana iyi ni imikino nyine ntacyo bitwaye urundi kumbwira izina ryawe ntacyo biri buhindure. nimero 4 yabitekerejeho yumva ko agiye kwica amategeko y'umukino aramubwira ati ndabyumva mani nta kundi. ahita amuha akaboko aramubwira ati nanjye nitwa Mark. ubwo Scott aramubwira ati ni byiza guhura nawe Mark. Scott yarebye hasi abona hari agafoto katakaye aramubaza ati kiriya ni igiki. umusore rero akijya kunama Mark agiye gutora ka gafoto. Scott yahise akuramo telefone ubundi yifotoza selfie cyangwa yifotoza amafoto nk'atatu. Mark ari kureba muri telefone aramubaza se ibyo ni ibiki kuri kumfotora. Scott yaramubwiye ati tuza mwana ibingibi ntacyo bitwaye ni ukugira ngo nyine mbike amafoto y'ibihe tugiranye ahangaha muri aka kanya. ubwo nimero 4 ariwe wiswe Mark yaravuze ati okay ndagushimiye nanone ariko sintekereza ko amafoto yari ngombwa ariko nimba yashaka
nta kibazo rwose wayabika. Scott yasigaye aho ngaho, Mark aramusiga, gusa Scott asigara ari guseka. Mark akimara kugenda, Scott yahise akuraho telefone, ubundi ahita ahamagara witwa Sam, aramubwira ati Sam, nakohereje ifoto ya muhungu nakubwiraga, amazina yiwe ni Mark, ndagira ngo ucukumbure buri kimwe cyose nakoresha kugira ngo aze kuba yatsindwa rino rushanwa twagiyemo, making sure ko amakuru mbonera ari amakuru yamwangiza burundu. Tugaruke muri rya rushanwa ku mukino wa kabiri. N'amazi afite mu ndobo, kuko icyo ari cyo kizamini, uyamena arabatsinzwe. Umuntu wa mbere umena amazi araza kuba atsinzwe, arahita ava mu irushanwa. Ubwo umukobwa yafashe telecommande, ubundi atangira gukanda aberekezaho. Bose uko bari bahagaze batangiye gukubitwa n'amashanyarazi. Ibi ngibi ni ibiki ko turi gufatwa n'amashanyarazi? Umukobwa yarabwiye ati none mwari muzi ko mugiye gufata indobo gusa kugera murambiwe? Ati cyangwa mutekereza ko izo shanete mwambaye mu ijosi kuko bari babaye ibintu bimeze nk'ibikomo? Ati mwatekereza ko ibyo bintu ari ibyusa? Uyu nguyu ni umukino, ariko ni umukino utoroshye. Nimero kane yaramubajije ati se gutera indobo byo bintu ubwabyo ntibyari bihagije? Umukobwa anabwira ati hoya, gutera indobo nta kintu gishimishije kirimo. Urumva watera indobo isaha yose umuntu ari kukureba ngo dutegereze umena amazi hasi? Uwo mukino wawe wishe pe. Ahubwo kugira ngo umukino ukomeze kuryoha kurushaho, ngiye kongera volte z'umuriro. Ubu ni njye mbabaza ikibazo cyerekeye ku buzima bwanjye, mugisubize, ariko uzajya usubiza no nzajya mpitamo. Ngaho nimumbwire ururabo nkunda. Ndahera kuri wowe nimero imwe. Nimero imwe yatangiye gutekereza ururabo umukobwa ashobora kuba akunda, aravuga ngo ukunda ururabo rw'iroza. Akivuga ngo ururabo rw'iroza, umukobwa arambwiye ati wabyishe, ahita amukubitisha amashanyarazi. Ubwo nimero 3 na 4 nibo basigaye batarabazwa. Ubwo umukobwa yaravuze ati ni wowe 3 ukurikiraho, nawe subiza ikibazo cyanjye. Umusore arambwiye ati ukunda indabo z'umweru. Umukobwa arambwira ati nacyo wakisha, ahita amukubitisha amashanyarazi. Ati wowe 4 uratekereza nkunda uruhe rurabo? Umusore arambwiye ati uri umukobwa w'umukire w'umumiliyoneri ariko wangiritse pe, nta ngeso ugira, ukunda amafaranga kandi bizere ko amafaranga ari yo byose, cyatuma ukora icyo ushaka ukagikorera abantu nkatwe, ngo ni ugushaka umugabo gusa. Umukobwa arambwiye ati okay, ndumva wigize intwari cyane nk'umuntu utaje gukina irushanwa. Atari ku gisubizo cyawe maye ntago ari ururabo. Yahise amukubitisha amashanyarazi muri ako kanya, ndetse amukubitisha amashanyarazi menshi ugereranyije nayo yakubitishije abandi. Yarabwiye ati bagabo, turakomeza dukine mpaka mumenye ururabo nkunda. Muri ako kanya yasomye ku cyo kunywa yari afite, ubundi atangira gukorora, ariko gake gake. Aho abagabo bahagaze batangiye kureba umukobwa buri umwuka. Ya telecommande yari afite ayirekurira mu mazi, icyo kunywa yari afite kimeneka hasi. Nimero 4 yatangiye kugira ubwoba, abwira Game Master wambaye iby'umukara, arambwira ati nyakubahwa kutari gufasha uwo mukobwa, urabona nta kibazo afite. 1 na 3 bo urabona ko nta kintu bitayeho, bose bari kurebana ariko bakibuka ko gushyira indobo hasi ari ugutsindwa. Umukobwa yatangiye gukorora, ageraho arekera guhumeka. Bose bakomeje kumureba. Ari Game Master, ari nimero 4. Muri ako kanya nimero 4 yahise ajugunya indobo yari afite, aravuga ati ubundi ijya mu rushanwa n'iki mu gihe umuntu ari kuhaburira ubuzima ndeba. Yaraje yumva niba umukobwa yaba ari guhumeka, ahita yindukira abwira Game Master, aramubwira ati nyakubahwa umukobwa ntago ari guhumeka. Babandi babiri bari mu marushanwa banze kugira icyo bakora. Umusore ubwe wenyine araza aba ari ufasha umukobwa, yafunze amazuru, ubundi aza agira ngo amwongerere umwuka. Mu kumwongerera umwuka, wa mukobwa ahise amufata nyine nk'umuntu uri gusomana, ahita aseka, arambwira ati numvaga rwose nshaka gusomana nawe pe. Ati inshuro ya mbere warabyanze ariko ubu ngubu uratsinzwe. Umukobwa yahagurutse aseka, wa musore nawe ariko yihanagura iminwa. Umusore amubwira ati kuki wambeshye? Nimero 1 ahita amubwira ati urakoze cyane, dore ikizami cya 2 nacyo uragitsinzwe, ngo ugiye gutabara umuntu wipfishije. Umukobwa ahita avuga ati oya, nta muntu n'umwe watsinzwe ahangaha, buri muntu wese uri ahangaha arakomeza ku kizamini cya 3. Umwe muri bane ahita avuga ati ariko amazi yayamennye. Umukobwa aravuga ati ariko yamennye agira ngo antabare. Sinumva ko umuntu wamennye amazi agira ngo atabare ubuzima mwamuvana mu irushanwa, kuruta mwe mwagomeje mufashe indobo zanyu ngo kugira ngo mutava mu irushanwa. N'ubundi iyo mba ndupfa mwari kuba umugabo wande? Mwatekerezaga ko ntakuramo intwari yanjye yaje kuntabara, nkabasigamo mwe mwari mwikoreye indobo mutigeze munantekerezaho? Mwitegurira umukino wa 3 ari nawo wa nyuma.
Game Master yarabwiye ati umukino usigaye ni wo wa nyuma, mwitegure neza. Barakwereka muri ya nzu barimo. Game Master ari kuganira na wa mukobwa. Umukobwa ari kubaza Game Master ati suri muntu nyabaki ko nanjye nakuzi. Game Master anambwiye ati ntago ari ngombwa kumenya, icyambere nuko ushima serivisi nkuha. Umukobwa anambwiye ati ariko utanga serivisi ntazi n'amazina yawe, byibura wareka nkareba isura yawe yabihagije. Umugabo anambwiye ati oya, jya Game Master birahagije, akazi kanjye ni uguhimba imikino abantu bakina. Umukobwa anambwiye ati ariko ikibazo nagize nakwandikiye sheke ariko nabuze amazina nshyiraho. Umugabo anambwiye ati amafaranga ntago ari ngombwa, amafaranga ntago ari ingenzi, icyambere nuko wanyishyuye service ndi kugukorera. Umukobwa anambwiye ati okay, ubwo nta kindi kintu uzasaba nyuma ni byiza, ndabinezerewe cyane. Ariko muri ako kanya nimero imwe yarari kubumbiriza ibyo bari kuvuga, ariko kumva ko umukobwa nawe ubwiwe atazi Game Master ngo ninde. Ubwo umukobwa yabwiye Game Master arambwira ati nawe ubwawe ari kubundi wagakwiye kujya mu mukino, ariko agenda namukoraho nyine agira ngo amuryoshye arebe ko yabona mu maso yiwe. Agiye kumukuraho maske, Game Master yahise amufata akaboko aramubwira ati ibi ngibi birahagije, nta muntu n'umwe wemerewe kureba isura yanjye, nawe ubwawe ntabwo wemerewe kundeba. Muri ako kanya nimero imwe akibyumva ahise afunga, agenda atekereza kuri uwo muntu utagaragara isura. Wa mukobwa aramubwira ati birambabaje pe, nifuzaga kureba ubwiza ufite. Game Master aramubwira ati ndagiye, ngiye gutegura umukino wa nyuma. Umukobwa yasigaye aho ngaho ari kwibaza uwo muntu uri mu nzu yiwe atazi mu maso, biramuyobera gusa ntiyabitindaho cyane. Tugaruke ku rundi ruhande. Game Master aricaye ari kureba liste z'abantu bose. Muri ako kanya haje umusore amuhamagara, ni nimero imwe yamusanze muri office. Nakinjira nkaza tukaganira. Nyakubahwa hari ikintu nshaka ko tuganiraho, ndatekereza nimero 4 akwiye kuva muri uwo mukino pe. Wese uko byumva, reba yangije amategeko yose y'umukino kuva ku munsi wa mbere ageze muri iyi nzu. Bwa mbere ko ari gusomana n'umugore, ntiyigeze amusoma ahubwo yamuhaye ikiganza gusa. Inshuro ya kabiri amazi yarayamennye ngo agiye gutabara umukobwa. Ubwo urumva izo nshuro zose koko wavuga ko yatsinze gute? Ndabyumva pe, wenda ashobora kuba ari akazi urimo, ariko icyo ndi kukubwira ni iki ngiki, twari dukwiye kuba fair twese. Muri ako kanya yahise amutungura amukuramo ya maske mu maso, ahita aseka cyane aramubwira ati ndakubonye Game Master, nkwiboneye mu maso, mbonye ukuntu usa. Ako kanya ahita akuramo na telefone vuba na bwangu, atangira kugenda amufotora amubwira ati nakumvisha uri kuvugana na wa mukobwa, nakumvisha uri kuvuga ukuntu isura yawe ari ibanga, ko nta muntu n'umwe ukuzi. Ubwo Game Master nawe aricaye ngaho ari kumureba arijejekeye. Musore aramubwira ati Master nakujishije, dore mbashije kubona mu maso yawe ukuntu hameze, ati ngubu ugomba gukora nk'uko nkutegetse, cyangwa se ugomba gukora nk'ibyo nshaka, bitabaye ibyo isura yawe nzatuma isi yose iyimenya, nza gupostinga ahantu hose. Ati ikindi cyongereyeho nuhe mukino ukurikira, ugomba kumbwira umukino ukurikira kugira ngo nitegure ndetse nsinde bagenzi banjye mu irushanwa tugiye kujyamo. Ubwo Game Master nawe yakomeje kumureba ari icecekeye nyine nta kintu ari kuvuga. Umusore amubajije ariko ntago wumva ko ugana n'umukobwa kare numva uri kuvuga ubu ngubu bigenze bite? Ati nutagira ikintu uvuga ndaza gupostinga isura yawe ku isi hose bayibone. Game Master nta kintu na kimwe ari kuvuga. Muri ako kanya wa mukobwa yahise yinjirana n'undi mugabo wambaye nka Game Master. Umusore ahita yikanga. Umukobwa aramubwira ati uwo muri kuvugisha ntago ari we Game Master. Ati nta nubwo azi n'uri muri kumuvugisha. Umusore yavuze ati uyu nguyu ntago ari we Game Master. Umukobwa aramubwira ati oya, uwo ntago ari we Game Master wa nyawe. Ati Game Master yakumvishe igihe uri kutwumviriza, atekereza ko ibi bintu ubuze kubikora, none dore ko kurabikoze. Sha urambabaje pe, nimero ya mbere wari inshuti yanjye natangiye kukwikundira, uravuga ko ngo atari we Game Master. Ati uwo ngo ni umukozi wanjye usanzwe, ntago ari we Game Master, nuko twabaye tumutije wenda imyenda ngaba yambaye, ariko rwose ahubwo umva genda ujye kureba imodoka urebe nimba yogeje neza. Ubwo umusore ahise ahaguruka aramushimira ahita yisohokera. Game Master aramubwiye ngo nakubonye wari uri kutwumviriza ibintu nk'ibi ngibi ndabitekereza. Ubwo umusore atangiye kwisonera avuga ati ariko ubwo urumva nyine none nta kintu ndi buhemberwe kuba nari ngerageje byibura kuba nanagukuramo mask koko Game Master.
kuko iyo uza kuba ari wowe mba nagutsinze. Umukobwa yahise amubwira ati nimero imwe nari natangiye no kukwishimira, nabonaga ntari ibijyawe, gusa birambabaje pe ukuntu birangiye ari wowe njiji iri ahangaha kurusha abandi bantu bose, zikurutwa na nimero 3. Ubu ngubu uvanywe mu irushanwa uhita ugenda guhera aka kanya. Ubwo umusore yagerageje kwegera imbere, Game Master ahita ahagarara hagati arambwira ati va muri iyi nzu ubu none turi kuvugana. Umugabo ni ikimwaro cyinshi yarasohotse. Ubwo Game Master nawe ahita amubwira ati nicyo gihe cy'umukino wa 3. Umukobwa yarasetse we na Game Master. Ubwo muri salo, tugaruke muri salo, hari ibipirizo 3 bimanitse aho ngaho. Babagabo babiri, nimero 3 na nimero 4 barahari bahagaze aho ngaho imbere. Game Master arabwiye ati umukino wa nyuma ubu ngubu watangira, ati mugomba gushaka igihembo gihishe muri biriya bipirizo uko ari 3. Umukobwa yaravuze ati mwembi mwagaragaje ubutwari, mwagaragaje ubushake kandi mufite n'ubwiza pe. Ubwo nimero 3 ahita aseka. Umukobwa arabwira ati ndizera neza yuko umukunzi wanjye cyangwa se uwo tugiye kurushingana araza kuba ari hagati muri mwebwe, kandi ikindi agahitwamo n'igeno. Ubwo muri ako kanya yahise abereka igiceri. Nimero 4 aramureba ahita ambwira ati wowe nimero 4 ni wowe uri butangire, ati kwishaka cyangwa ku kiranga. Urabizi ko igiceri kigira impande ebyiri nyine, umuntu agomba guhitamo. Ahangaha no guhitamo uruhande rumwe bakagiterera mu kirere. Umusore arambwira ati ndahitamo ku mutwe niba ariko navuga. Kimara guhitamo rero umukobwa aragitereye ahita agifata. Mu kukirambura yasanze aho nimero 4 yahisemo hatariho kiguye. Ubwo ahita abwira nimero 3 arambwira ati ni uri witemo bwa mbere gutera. Yafashe kamwe mu myambi yari imbere ye gatoya, ariko nanone aragafata ubundi atera ku gipirizo cyari imbere ye. Mu gutera ku gipirizo cyaraturitse ariko bona nta kintu na kimwe kirimo. Ubwo umukobwa yaravuze ngo nta kintu kirimo. Yarabwiye ati okay nta kibazo turakomeza. Ati nimero 3 ni wowe ukurikiyeho, ku mutwe cyangwa hasi. Nimero 3 yaratekereje ati reka ndebe ariko nimba amahirwe ari kumwe nanjye. Yaravuze ati igiceri kiragwa hasi ku murizo nimba ariko navuga. Ubwo umukobwa yaragifashe ubundi aragikaraga. Mu kugikaraga gifashe yaragifunguye asanga cyaguye ku kiranga nimba ariko navuga cyangwa kwishaka nk'uko umusore yarabivuze. Ahita yongera afata kandi kamwe mu myambaro aho ngaho imbere. Ubwo agomba gutera ku kindi gipirizo kimwe gisigaye. Mu gutera naho yaraswase asanga nta kintu na kimwe kirimo, hasigaye igipirizo kimwe gusa. Ariko nanone wibuke ko ari kubanza gutera igiceri bakareba uri bube umunyamahirwe. Ubwo muri ako kanya wa mukobwa yahise areba nimero 4 aramubwira ati nimero 4 ni wowe ugezweho, igiceri kiragwaye. Umusore aramubwiye ati kiragwa ku mutwe. Umukobwa nawe araseka ubundi aragiterera ahita agifata. Yaragifunguye asanga kuko nk'ibyo yavuze cyaguye ku mutwe. Arambwira ati okay aya mahirwe na yawe, nizere kutagiye kuyangiza. Umukobwa ari guseka uko byaza kose. Nimero 4 afite amahirwe. Muri ako kanya nimero 3 telefone yahise isona. Mu kuyireba yahise abona message imubwira ngo uwo musore afite undi mukobwa benda kubana witwa Jennifer. Muri ako kanya yahise abwira wa musore nimero 4 agiye gutora akambi nawe ngabe yatera. Aramubwira ati umva musore, namenye ibya Jennifer. Nimero 4 yahise yikanga kuko Jennifer nta wundi muntu n'umwe muri iyi nzu wari umuzi. Yabanje kujijinganya gutera aho gatoya. Umukobwa aramaza se bigenze bite ko mbona uhagaze utari gutera, bimeze bite habaye iki? Umusore arambwira ati umva va mu irushanwa cyangwa uyu mukobwa amite mubwira byose aka kanya. Ndahita mubwira ku bya Jennifer kandi urabizi ko Jennifer ari umugore wawe. Ubwo nimero 4 yafunzura ubundi arayireba yitonze. Wa mukobwa arambwira ati kuri kuntinza ntago ushaka kunyambika impeta ngo duhite dukora ubukwe, urabizi ko ndi bubyemere ibyo ugiye kuvuga byose, rero ndatekereza ko nyambika impeta ari cyo gisigaye. Ubwo nimero 3 yahise aza yirukanka aravuga ati oya ntago byashoboka rwose. Ati ninjye wundi wagombaga. Dore yabuze icyo avuga ubundi arahindukira.
ubundi ahita bataho ngaho ajya mu miliyoneri amanika ibyapa ngo arashaka abantu baza mu irushanwa ryiwe. Ndavuga nti rero nta kindi kintu nakora kugira ngo mbone amafaranga byihuse. Umukobwa arambwira ati ariko kugira ngo ubone amafaranga yanjye twagombaga kumanza kubana, ntacyo byari bikuba bigutwaye kandi ufite undi mugore. Umusore arahakanye arambwira ati icyambere nuko umugore wanjye yagombaga kubona ubuzima, ibindi byose ntacyo byari bimbwiye. Umukobwa yarumiwe kuko ntabwo ari kubasha gusobanukirwa akaba nta kintu asobanuye. Ariko ku bandi ayo mafaranga umuntu yumva ko ntacyo amumariye yahindura ubuzima bwabo kandi akabuhindura by'igihe kirekire. Ndababaye rwose kuba atari we tugiye gushyingiranwa, ariko nanone mfite n'ishyari y'umuntu mugiye kubana kuko ariwe watwaye umutima wawe. Akira aya mafaranga, aya ngaya ni ayawe. Ubwo wa mukobwa yamuhaye cya gikapu cyuzuye amafaranga arambwira ati yatware ni ayawe. Ubwo Mark nawe yarayafashe. Urumva nyine nk'umuntu ufite ikibazo w'umukunzi we yararwaye kandi n'ahandi hantu na hamwe atekereza ashobora kuba yayakura. Yaramurebye areba uwo mukobwa, areba na Game Master. Umukobwa arambwira ati Mark warakoze kandi urabeho. Yahise yisohokera amusiga mu cyumba we na Game Master. Yagerageje kumukurikira ariko Game Master arambwira ati warakoze gukina umukino wacu, ndatekereza ahangaha ariho urugendo rwawe rurangiriye, urabeho. Ubwo Mark amaze kuvuza umukunzi we nyine urabona ko hatangiye koroherwa, ndetse dusoza batubwira ko urukundo ntabwo ari ikintu umuntu ashobora kuba yapimira cyangwa ngo arebere mu ngano y'amafaranga umuntu afite, kuko urukundo buriya ngo ni ikintu cyiza ku bushake kandi gituma umuntu yifuza kuba yatanga buri kimwe cyose yaba afite kubw'umuntu runaka. Urukundo ntabwo rugurwa, nta na hamwe ushobora kuba wagura urukundo, nubwo urukundo rutagurwa kandi nta hantu ushobora kuba warugura. Ibyo ngibyo ntibibuza abantu kuguma barushaka uko bwije n'uko bukeye. Urukundo ntabwo ruba ku bantu navuga ngo binjije cyangwa se babagome kubera ariko ukarwana ku rukundo. Nubwo ari abantu benshi usanga bafite amafaranga ariko iyo urebye neza usanga nta rukundo rurimo. Bamwe batera intambwe zabo za mbere bagana ku rukundo, bagana ku byishimo kubera urukundo, abandi nabo bagatera intambwe hari ibyo bemera gusiga, hari ibyo bemera gusiga inyuma. Urabona nka Mark ahangaha ari kumwe n'umugore we yataye wa mu miliyoneri nyine kubera urukundo. Wa mukobwa rero nawe yashimiye Game Master aramubwira ati warakoze cyane kubwo kumfasha, ndetse mu by'ukuri ndumva nifuza kuguha sheke. Ese ntayo ukeneye? Umugabo aramubwira ati oya, nta sheke yawe nkeneye. Umukobwa aramubwira ati okay, nimba ntayo ukeneye sawa. Umukobwa aramubajije ati se ni iki nyine ukeneye nk'umuntu wamfashije? Umugabo aramubwira ati nimba hari undi muntu uzi ukeneye serivisi nk'ingi yanjye, ikiza nuko wamuza nawe. Umukobwa aravuze ati ko nta bandi bantu senzi baba bakeneye serivisi nk'iyawe. Ati reka ntekereze neza. Atari kurabizi hari umuntu umwenzi ushobora gukenera serivisi yawe, ndaza kumukubariza numve nimba yakwishimira kuba hari umukino wamukorera. Umugabo ambwiye ati urakoze, noneho reka ngende negure undi mukino w'ubutaha. Niba hari ikindi gice tuzahakibagezaho ahangaha. Munyemerere mbashimire mwe mwese twabanye, mwibutsa gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu z'ubutaha zitazajya zigucika. Jye na Joe Bahizi.